dusoje ikaze na none kwibira koreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Uyu munsi ngiye kuganira n'abamama cyane cyane, reka mbabwire hari ibikomere tugira mu buzima kubera ko bije tutabipanze, ariko hari n'ibyo twitera. Mureke tuvugane ukuntu wapanga gahunda yawe neza, abantu bose bakakwibaza, mbese n'abaturanyi bagahora barunguruka ngo uriya abigenza ate, ko byaducanze. Niba uri umumama ukaba ufite inshingano nyinshi mu rugo, wirirwa mu rugo nyine, ntabwo wenda urajya mu kazi, wenda ntikaraboneka, kandi nta no gufasha ufite, ufite inshingano nyinshi pe, ufite imirimo myinshi, ufite gufura, guteka, gukoropa, koza ibyombo, kumenya abana niba mwaragiriwe umugisha wo kubagira, kujyana abana ku ishuri, kujya kubakurayo, kujya guhaha, mbese buri kimwe cyose kirakenewe, kujyana kwa muganga urwaye, mva buri kimwe cyose. Niba rero uri umumama ufite akazi kenshi, nagira ngo mumpe iminota mikeya mbibiri ibanga ryatuma umuntu aba muri byinshi bimurushya, ariko akabibamo neza, akiga kubisekamo, mbese agaseka mu bituma adaseka hahandi hatari impamvu yo kumwenyura, ku buryo buri muntu azajya aza kukugisha inama ati wowe bigenda gute. Niba ufite inshingano nk'izo ngizo, ukaba ufite akazi kenshi umunsi wose, ntibizaba impamvu yo kugera saa yine z'ijoro ugifite imikori wafuze, ufite imikori ku birenge, ku maboko, nturakaraba, abana kwa kundi kwaje, abana bakiri batoya, mbese imyotsi, ibiki n'ibiki bikurunzeho. Kandi kuko birumvikana nk'umumama ufite akazi kangana gutyo, ufite inshingano zingana gutyo, kugira ngo uzambwire ngo azabone umwanya wo kwiyitaho, atari we ubwe wicaye ngo avuge ngo ubundi bite byanjye, ntabwo byamushobokera. Kandi koko birumvikana pe, hahandi n'uwo mwashakanye aza akumva umuteye asi, kandi koko mwese uracyafite bya byunzwe, wabize ibyunzwe, uri guhungiza imbabura n'ibikini, ntabwo yabura kukwinuba. Niba bimeze gutyo, abandi bakaba babyuka nka saa kumi n'ebyiri, byuka saa kumi, muzi ikintu tugiye gukora. Niba ufite imyenda, byuka kare cyane uyifure abandi batarabyuka, uyanike, ukorope abandi bakiryamye, kandi habanza kuzuzwa za nshingano. Utazavuga ngo ngiye kubyukukira mu mirimo za zindi uzireke ngo wibwire ko ya mirimo izahabwa agaciro. Oya, igihabwa agaciro ku muntu ni uko aba muri byinshi kandi byose akabyuzuza, ni uko akora byinshi kandi akabikora neza, kimwe ntikigonga ikindi, cyangwa kimwe ngo kibe cyazamo icyuho. Hanyuma rero bwagezweho iki, koza ibyombo, ni ukuvuga ngo abandi babyuke wowe warangije. Erega bajya bavuga ngo inyoni imwe ntitora mu ruhuri, niba uzi neza ko nta muntu wo kugufasha ufite, ukaba uzi neza ko uturanye n'abantu bafite ababafasha, wituma bakunnyega, wituma bagufataho ijambo, wituma bagutaramana, gerageza ahubwo bakwibazeho bati ko dufite abadufasha tukaba tubona kanaka aturusha kubaho mu buzima bwiza. Muzi ahangaha iyo ubyutse kare cyane ikintu uba wirinze, uba wirinze ko uri bubyuke saa mbiri nk'abandi, nk'abagashize bose, wowe utaragashira, kandi wowe uri mu gihe cyo kuzinduka, utari mu gihe cyo kwiyorosa. Uzaba uri gufura, abana bari kunywa amazi, bari kunywa ibifuro, abandi uri kubakubita, uri kuzana umushyango nibigende, kandi muri make bararengana bambe. None se uragira ngo bagihe bajya ngo basange nde mu nzu, nibigenda gutyo rero. Nimwumva ko bigeze nka saa moya, wenda imirimo irangiye, niba ari abutegura kujya ku ishuri barajyayo, ubone n'umwanya wo kubajyana, uranarangize. Erega witera utuzi, niyo utakaraba umubiri ariko ukarabe ya mikori yo ku birenge no ku maboko, isiga utuvuta uherekeza abana ku ishuri. Igikurikiraho ni iki rero? Wenda hari ubwo uba ufite n'impinja, byanze bikunze uba uruhetse, cyangwa se ndahekana gutyo umushoreye, ariko nibura wabyigiriyemo. Noneho rero iyo ugarutse wenda uvanye nk'abana ku ishuri, utangira gukora imirimo ya saa sita, gutegura ibyo kurya, gushyushya amazi yo gukarabya abana, ukabakarabya, ariko uri gutegura amafunguro, mbese buri kimwe ukagikora neza utuje, witonze, umwenyura,
twige gukora dufite umutima mwiza. Ikintu kizahesha agaciro imirimo yacu, kizaduhesha umugisha, ntabwo ari uko twakoze cyane, ahubwo ni uko twanezerewe mu kazi katuvunnye, ni uko twize guseka, ni uko twishimye mu byagombaga kuturiza igihe twari turi kubira bya byuya. Hanyuma rero byanze bikunze saa sita zigera, akazi wagakoze neza, ibiryo bihiye, witaye ku bana, wabonye umwanya wo gukina n'abana, wabonye umwanya wo kumva uturirimbo niba udukunda, wakarabye wisize wambaye di, ugasanga urasa neza. N'ababandi ahubwo bafite ababafasha ugasanga bari kunyaganwa guteka saa saba bahungiza, abana bakava ku ishuri bitarashya we byahiye. Yes, twige uburyo bwo kubika ibiryo ku bantu badafite ubushobozi bikaguma bishyushye, ushyira mu isorori ugapfunyika ahantu mu myenda ifite isuku, ugapfurika abana bakarya ibiryo bishyushye, ukajya kubuzana abana ku isaha, ntukererwe ngo waruri mu mirimo. Hanyuma ikigoroba cyo nawe ukabona umwanya wo kuryama, wakarabye usa neza, udatuma ivumbi, umugabo ataza saa tatu z'ijoro saa yine ugifite ya mikoro ya mu gitondo, wakorobye urananiwe, ahangaha bituma umuntu atagangara, kandi ni ukuri imirimo yo mu rugo ntigaragara. Atari umuntu wipangiye gahunda, imirimo yo mu rugo yagusaza, yagutera stress, yatuma upanika, yatuma usaza vuba, yatuma ugira umushiha, yababa we imirimo yo mu rugo itera kabere, ndabarahiye. Noneho ikigoroba niba ufite umugabo utaha saa mbiri, gute ucana saa moya, nshuti yanjye, wacanye saa kumi n'imwe, niba ari guteka igikoma ukagihisha ugashyira muri teremusi, niba ari amazi ukayashyushya, niba ari ibiryo runaka ukabiteka, ugafata amasaha ngaho yo guteka. Naho se ucanye saa mbiri uruguhungiza kumva burasanze bitarashya, ati mwiriwe, biriwe se, nibura uza kare ugafasha umuntu, aragufasha se navuye mu kazi, nyine nasanga hari ibikenewe aragufasha, ariko ashobora no gusanga byarangiye, ni ukuri n'amazi ye wayamushyohereje. Ni ukuri muzabipange muzambwira, twe kwishimira ishuka n'ubushyuhe burimo, oya yagukubyuke n'ubundi uraryama ikigoroba kandi kirahari uri buryame, ni ukuri umwanya uraboneka. Hanyuma ugasanga n'umuntu uje kugusura ntasanga utuma ivumbi, niba ari aho ucisha umweyo wawe uhacishije, niba ari utwo utunganya aho ngaho turatunganye, pana kuvuga ngo mfite ibintu byinshi nkora ngomba kubicupirira muno. Umuntu yirirwa mu rugo kandi ukagira ngo afite ofisi hariya mu rugo. Mwakoze kubana nanjye, ko nzi ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment, sharing no ku bandi, ndabakunda cyane, Imana ibarinde.